Nyagasani yabagaburiye ingogore y'ingano, abahaza n'ubuki buhakuwe mu rutare. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Bakristo bavandimwe, none ni umunsi mukuru w'isakramentu ritagatifu ry'umubiri n'amaraso bya Yezu. Uyu munsi mu Gifaransa tuwita Fête Dieu cyangwa Corpus Domini cyangwa Corpus Christi. Ni umunsi watangiye guhimbazwa mu mwaka w'igihumbi magana abiri na mirongo ine na karindwi, aho igihe umusaseridoti yabaga azamuye umugati mu gihe cya konsekarasiyo, abakristu wumvaga atawumanura, ahubwo ko bakomeza gushengera Yezu uri mu Ukaristiya. Ibi mbere na mbere byahimbajwe iri yeje mu gihugu cy'Ububiligi. Uyu munsi duhimbaza washyizweho na Papa Urban wa kane ku itariki 18 z'ukwezi kwa cyenda igihumbi magana abiri na mirongo itandatu na kane. Mu nyandiko yise Transiturus, aho yagize ati, birakwiye ko dushyiraho uyu munsi kugira ngo duce intege ubucucu bw'abayobe bahakana ko Yezu atari mu isakramentu ry'Ukaristiya. Aha ngaha twavuga nk'uwitwa Berengeri Dotur wabihakanaga. Bavandimwe, no mu bihe byacu hari abantu batemera ko Yezu ari mu Ukaristiya, ari nayo mpamvu tugomba guhimbaza uyu munsi kugira ngo turusheho kumenyekanisha Yezu no mu batamuzi, dore ko twari dusanzwe dutambagiza isakramentu, ariko ibihe turimo bya korona bikaba bitabitwemerera. Dutambagize Yezu rero mu mitima yacu kugira ngo ayiture. Bavandimwe, ibipapa yemeje byari byarasabwe mbere na mbere n'abakristu b'isi yose bifuzaga gushengera mu gihe cya misa. Aha nakibutsa ko mu kuzamuka Ukaristiya Elevation byatangiriye i Paris mu gihugu cy'Ubufaransa mu mwaka w'igihumbi na magana abiri. Bavandimwe, Papa Urban wa kane amaze gupfa, Papa Clement wa gatanu ndetse na Papa Yohani wa makumyabiri na babiri bahaye uyu munsi mukuru imbaraga. Gutambagiza isakramentu byatangiye ikinyejana cya 13 kirimo kirangira. I Roma ho batangiye kujya batambagiza isakramentu ry'Ukaristiya mu kinyejana cya 15. Ndagira ngo kuri uyu munsi nongere ngaragaze abatagatifu bafite aho bahuriye n'Ukaristiya, cyane cyane nka Sainte Julienne de Cornio wabaye mu gihumbi magana abiri n'umunani, Sainte Claire, Saint Thomas d'Aquin, Saint François d'Assise, Mutagatifu Margarita Maria Alacoque ndetse na Papa Pio wa cumi wabaye mu gihumbi magana inani mirongo itatu na kane kugeza igihumbi magana cyenda na cumi na kane, aho uyu mupapa yavuguruye liturujiya akundisha abantu misa n'amasakramentu, abatoza guhabwa kenshi umubiri wa Kristo. Ni mu gihe cye kandi abana bato nabo bemerewe guhabwa Ukaristiya kugira ngo bakure babeshejweho na Yezu Kristo.
Amasomo twazirikanye uyu munsi, isomo rya mbere twakuye mu gitabo kivugura amategeko cyatwibukije umubano ukomeye Uhoraho yagiranye n'Abayisiraheli mu butayu, maze igihe bishwe n'inzara n'inyota akabagaburira manu ivuye mu ijuru ndetse n'amazi avubutse mu rutare. Twabyumvise uko umwanditsi abivuga ndetse mu ijwi rya Musa agira ati, ibyo byari ukugira ngo akumenyeshe ko umuntu adatungwa n'umugati gusa, ko ahubwo atungwa n'ijambo ryose rivuye mu kanwa k'Uhoraho. Koko niba agukuye mu gihugu cya Misiri mu nzu y'ubucakara, ni we wakunyujije mu butayu bunini kandi buteye ubwoba, butuwe n'inzoka zifite ubumara butwika na za manyenga, bukaba igihugu kitagira amazi. Ni we wagukinguriye amazi mu rutare rukomeye. Muri ubwo butayu ni we wakugaburiye manu abasokuruza bawe batigeze babona. Bavandimwe, ndagira ngo kuri uyu munsi w'isakaramentu tugire uburyo twubura amaso, tuzirikane ku byo Uhoraho yakoreye Abayisiraheli ndetse tubashe no kubyumva mu buryo bwisumbuye, tuzirikana kuri manu yo yari incamarenga y'umugati Yesu Kristo azatanga, nk'uko yavuga mu ivanjiri ati, umugati nzatanga n'umubiri wanjye kugira ngo isi igire ubugingo. Bavandimwe, mu gitabo cy'Imuka Misiri umutwe wa 16 umurongo wa 15, Abayisiraheli bamaze kubona manu baritegereje maze barabazanya bati, manu ho bivuga ngo iki ni igiki? Nibwo Musa ababwiye ati, icyo ni umugati Uhoraho abahaye ngo murye Abayisiraheli, maze batoragura manu bari burye bakayimara, kuko abagerageje gutora byinshi biturutse ku nda nini n'umururumba, yewe reka mvuge n'inzara bari bafite muri ubwo butayu, basangaga byatonzemo inyo binuka. Ibyo ngibyo babitoraguraga ku munsi wa mbere kugera ku wa gatanu, ariko ku munsi wa gatandatu batoraguraga manu ikubye kabiri iyo bari basanzwe bafata, kuko bagombaga kwizihiza no kubahiriza sabato. Dukomeje muri uwo mutwe, niho Musa yavuze ati, dore ibyo Uhoraho ategetse, nimwuzuze manu mu kabindi mukabike neza kugira ngo urubyaro rwanyu ruzareho umugati nabagaburiye mu butayu igihe mbavaye mu gihugu cya Misiri. Ibi bivuze iki bavandimwe? Ibi bivuze ko kugira ubushyinguro butagatifu tabernakolo ari ngombwa, kubera ko umugati wahindutse umubiri wa Kristo ukomeza kuba mu gihe cya konsekarasiyo ndetse na nyuma yayo umubiri wa Kristo. Kimwe n'Abayisiraheli, ndabona muri iyi minsi Imana yaraducishije bugufi. Hari pasiteri uherutse kuvuga agira ati, dufite inzara y'umwuka wera, dukumbuye urusengero ndetse n'amasengesho. Nyamara twebwe abakristo gatolika dukumbuye kandi dusonzeye umubiri wa Kristo, dukumbuye gutura igitambo cy'Ukaristiya tukagiturira hamwe nk'uko Yesu yabidutegetse. Ese nawe nibyo ukumbuye? Wowe usonzeye iki?
Kera nigeze kumva umukristo wari wakoze amakosa arimo yivovota kubera ko bamubwiye ko bazamufungira amasakramentu, ariko muri amasakramentu ntabuze ko gufungira amasakramentu haba harimo nyine n'ukaristiya kudahabwa umubiri wa Yezu, maze n'uburakari bwinshi aragira ati umufuka w'umuceri mwajyaga kumpa mu bureke. Aha ngaha birababaje kumva umukristu ashobora kugereranya amasakramentu n'ibiryo bisanzwe. Umubiri wa Kristu ni ibiryo by'abamarayika, ni impamba y'abari mu rugendo. Nta na kimwe twawugereranya nk'uko Yesu Kristu ubwe abyivugira. Manu rero yacaga amarenga y'Ukaristiya. Ntacyo twageranya Ukaristiya kuko umubiri wa Yesu rwose ni amaraso ya Yesu rwose. Mu ivanjiri Yesu yabivuze neza maze gutubura imigati agira ati ninjye mugati muzima amanutse mu ijuru, uryo mugati azabaho iteka kandi umugati nzatanga n'umubiri wanjye kugira ngo isi igire ubugingo. Amaze kuvuga ibyo abantu baratangiye barijujuta bagira bati ashobora ate kuduha umubiri we ngo uribwe. Yesu ati ndababwira ukuri koko nimutarya umubiri w'umwana w'umuntu ntimunywe n'amaraso ye ntimuzagira ubugingo muri mwe. Naho ry'umubiri wanjye kandi akanywa n'amaraso yanjye agira ubugingo bw'iteka kandi nzamusura ku munsi w'imperuka. Nibyo koko uhabwa Yesu ntateze gupfa bibaho. Yesu ati kuko umubiri wanjye ari ikiribwa koko n'amaraso yanjye akaba ikinyobwa koko, uburyo umubiri wanjye akanywa n'amaraso yanjye angumamo nanjye nkamugumamo. Ushaka kubana na Yesu, ushaka kuba inshuti ya Yesu aramuhabwa. Yesu umubiri we ni umuti udukiza kuri roho ndetse no ku mubiri, ni umuti utubeshaho kugira ngo turusheho kwegukira Imana burundu, kwegukira Yesu Kristo wadukunze kugera ku ndunduro. Yesu ati undya azabaho ku bwanjye, kandi koko urya uyu mugati azabaho iteka ryose. Bavandimwe, ibi ngibi Yesu nk'uko amaze kubivuga yabivuze amaze gutubura imigati. Abantu benshi bamuhombokagaho badakeneye gukizwa nawe, ahubwo bishakira imigati, kandi Yesu we ararenga ibyo ngibyo. Kambwira ati ninjye mugati muzima wamanutse mu ijuru. Si nk'abasokuruza banyu bari mu butayu bararenga barapfa, uryo umugati azabaho iteka. Bakristo bavandimwe, bantu umutima ukunda Imana, bantu murangwa n'urukundo rwa Kristo, nk'uko mutagatifu Thomas wa Aquino abivuga ndetse na Papa Benedikto wa 16 akabigarukaho, Ukaristiya ni isakramentu ry'urukundo. Nk'uko gategisimu ya Kiliziya ibigarukaho, Ukaristiya ni isakramentu irimo Yesu Kristo ubwe bwose n'umubiri we n'amaraso ye mu bimenyetso by'umugati na divayi, akatubera icyarimwe igitambo ifunguro n'inshuti tubana. Mu Ukaristiya rero Yesu yatugaragarije urukundo ndengakamere yemera kutwihaho ifunguro. Mbere yo kudupfira yaturemeye Ukaristiya, ubwo ni kuwa kane mutagatifu agira ati kino umubiri wanjye mwakire murye, iki ni amaraso yanjye
mwakire munywe. Kiliziya rero ibeshejweho n'Ukaristiya muri iki gihe kitoroshye cya coronavirusi, ubeshejweho n'iki Ukaristiya? Tugomba kwirarikira nubwo tutayihabwa. Twerekeza amaso mu mashapere abasaseridoti bacu batura mu Ukaristiya, twerekeze imitima yacu ku mateleviziyo, ku maradiyo, dukurikirana igitambo cy'Ukaristiya, tujye tubasha guhazwa mu buryo bwa Roho. Pahuro mu isomo rya kabiri niyo yabigarutseho agira ati, mbese inkongoro y'umugisha tunyweraho dushimira Imana si ugusangira amaraso ya Kristo, n'umugati tumanyurira hamwe si ugusangira umubiri wa Kristo? Kubera umugati umwe, nubwo turi benshi tugize umubiri umwe, kuko twese nyine duhujwe n'umugati umwe. Abakristo ni abavandimwe bafitanye isano isumba iy'amaraso. Kuri uyu munsi dusabe nk'uko Yesu yakunze kubitwibutsa, kugira ngo turusheho kuba umwe na we, tumukomereho kandi tumuhabwe neza. Nyagasani Yesu Kristu, wowe wadusigiye urwibutso rw'ububabare bwawe mu isakaramentu ry'agatangaza, turakwinginze uduhe kubaha amayobera matagatifu y'umubiri n'amaraso byawe, bitume twumvamo udahwema imbuto dukesha ubucunguzi bwawe. Wowe ubana n'Imana Data mugategekana mu bumwe bwa Roho Mutagatifu, uko ibihe bihora bisimburana iteka. Ndabifurize rero kugira umunsi mwiza, kandi Yesu Umwami wacu akomeze tugoborere manu muri ibi bihe bitoroshye turakeneye, natwe uko dufite inzara n'inyota yo kumuhabwa, aba ariko adutungisha umubiri we. Nyagasani Yesu rero abahe umugisha mwese, kandi neza y'Imana ihorane namwe.